bafite ibyo bashingiyeho wowe uri kureba apparence nibyo nagiye kubwira reka twa kureba iby'imbere nyirukabona mu buryo buri fiziko ugiye kureba iby'inyuma rero nshobora no gusanga nawe ngaho wicaye utagombye kuba uyicaye ushatse kubona muri uwo mutego ariko hari impamvu nyinshi cyane zitumye wicaye aho ngaho izo mpamvu rero njye nizo ndebe noneho leta binyorohera kukubaza biroroha kumanajingwa n'umuntu nawe ushobora kuba aririmba gahuca nawe araririmba umuhanzi biroroha cyane kubera ko iyo mwatse amafaranga akariringanya mpita amubwira icyo amaze tukireke nawe kari umuhanzi ntabwo ashobora kuza gukoresha kuri tugomba kumakorabo buri munsi n'ubundi nijye gushyiramo amakorabo ibyo nyine tugomba kubiganira urumva ibintu tuba dukora bizwi nyine tuba twaramye ubwo mugiye kubiganiraho rero urumva buri niwe manager wawe wo kuguhagararira aganira n'abakeneye korabo kuri wowe n'ubwo nk'uko bigenda nyine tugomba guhita tuvugana bimeze bityo cyangwa ariganiriza ahita abwira ati oya nawe ni umu businessman agomba kumenya ngo ibi bintu tubikoze kubera iki The Choice Live. Buriya umuntu wakoranye indirimbo na Butera. Mba numva umuntu adasanzwe. Ahubwo umuntu wakoranye indirimbo na Butera. Urakoze cyane. Abadasanzwe. Oya. Ivuri warahari. Ariko kugira ngo Ivuri azakorane indirimbo na Butera. Bro. Mama Butera. Byari byoroshye. Ntabwo wavuga ngo biroroshye. Ariko byari mu rugero. Ntabwo uri inshuti y'umuryango. Ahubwo nawe sinzi mpamvu batakujyanye gufata inka. Nanjye barahamagaranye. Ivuri urasa neza umeze neza kabisa murakoze urabona ko kuri umuntu uheruka muri amerika kabisa murakoze pe imana ibahe umugisha ese nabo buriya abantu baba muri canada nabo bajya kuri toilette ni abantu nkatwe twese ntawe nabonye ajyayo ntawe nigeze imperekeza kabisa ariko ni abantu hameze neza nta kibazo kabisa buriya si ubwa mbere urupfu rurangiye ahantu kure ni ubwa mbere bari hameze gute muri ubukwe wataramiyemo ni ubukwe bwa formire nizima formire nizima ni nk'ibyina gusa byo ni abantu bari bakeya ntabwo bari benshi nk'abaha ntabwo babaje kunywa gusa njya numva ngo nta rwego rw'amasahani ngo nta amacupa ngo muri afurika utumira abantu 200 hakaza 800 kadozi kaba 6 ariko twajya mu byabuze amasahani n'amacupa yabuze mbona nawe atatu natawe uko yaje ntabwo baba baje kunywa gusa mbona reranja nka tembo yose ikajya muri baga hari umuntu igabanye nigeze gusura amasanga iyo hari icyapa cya henikeni anagicomeka cyaka umwana ubwo ibirahure byose nakubwiye ni ubusanga rwose bafite intebe za henikeni cyangwa za sikoro bamurabeshya ntabwo nkubeshya icyapa cya henikeni muri sara akagenda agicomeka mu gihe bari kunywa nyine nta rufunguzo aratahana rwo muri mayaje byabura se cyangwa n'ubukwe n'ubundi byose njya mutaha cyane ntabwo natwe twavuze cyane gake uretse ko nta n'imfunguzo mfunguzo nta nshuti yawe urasura ukabibona nta kintu cyo mu kabari ubona ko yagikuye mu kabari keretse wowe nasanganyemo intebe za ntuza za amusiteri yego none n'abandi ni saha cyane ivuri tugiye kuganira none ari umupapa mutigise akwepa ntabwo nakwepa aba ari bizi cyangwa ugakwepa ya kwepa ntabwo mpepa rambeshye ni sawa cyane urugo rumeze neza ariko buriya kubera iki abantu benshi bashatse abagabo abenshi ntabwo ari bose ariko iyo muganiriye uba wumva gutinyisha gushaka abenshi ntabwo ndimo ushaka oya n'ubundi nyine hari abandi ariko abenshi shaka pe n'ubundi warashatse gukomeza ushaka rwose ndashaka pe ni iki cyiza cyo gushaka uba washatse nyine ni iki cyiza ushobora guhindukaho ku buryo wavuga uti babo nawe ashaka kabisa ishobora gutaha we nturye kubera ko udafite umwanya wo guteka ariko nyine ushobora kugenda bikaba biri tayari nkarya ubundi nkakomeza nka processing nyine icyo ni icyambere ni uko ushobora gutaha ugasanga ibiryo biri tayari icya kabiri impamvu imwe ntabwo yatuma nshaka impamvu ya kabiri ntabwo mpezereza mu kigali nyine mba ndi kumwe na famiye yanjye ntabwo ujya uhezereza mu bantu badafite akamaro mbese kwicara n'abakubanyi biragoye cyane usimbisha icyo cyo ni nacyo kintu ngomba kureka ikibazo sinakireka gute nkorana na ni urugamba nyine ni urugamba icya gatatu ni bitatu gusa urashaka bitatu gusa bitatu kabisa
uburimwe n'umuntu ukunda ntari butanu cyo cyo kubera baba tajya kunda biramugoye ndakundwa se gusa eh ndakunda mwa ni wadakunda nakibazo ni sawa cyane mese every expectation is wari ufite ujya gushaka ibyo bisari mu wese abatekereza nk'ubu ngiye harukumba numva ni nshaka bizabimeze gutya na reality wa facing ni bimwe cyangwa sanze bitandukanye nta gitandukanye ni bibiri ni urebye ni bimwe nta bya gutunguye mu rugo oya nta kintu cyantunguye nta cyo kabisa eh wagize amahirwe kintu cyane nuko nyine uhita uhindura amerekezo niwe watusohokanaga n'abantu nka ba babu rero njye no kuva kera ntabwo nari umuntu usohoka na ba babu niyo mpamvu tujya tukubona na ba babu ariko wabyumvise ntabwo njya nsohoka ngiye keretse wari iyo nsohotse mvuye muri studio wambabariye basi ukavuga ibindi ntabwo njya nsohoka keretse wari nsohotse mvuye muri studio umunsi umwe nasohotse bahise bamfunga nakubisanye ngo sha wari wahitanye yasize inkuru ku murenge ku musozi ariko ntabwo yasize inkuru cyane ariko oya ntabwo ari cyane ibaze ko n'umuntu utarabyibagirwa oya ntimurabyibagirwa ahubwo byaje guze kuba inkuru nyuma kuko njye nabishatse sinabibona numvise ngo babungu babungu babujya gushaka ndabibura bafite ukuntu ntabwo bamugiriye akabanga ntabwo bahise bamunaga hanze nk'ukuntu bajya batugenza bro uzi ibintu bankoreye oya hafi ariko rwose yari ahari oya ntabwo byahise bihagera byahageze ahubwo nyuma cyane ese ivi wowe ubivugaho iki iyo bafashe reka tuvuge nk'igikundi cy'abantu harimo nk'umuntu uzwi noneho bagahita batangaza amakuru reka tuvuge wenda ivi bamufashe ari suspect akekwaho ikintu runaka ariko bagahita bashyira amakuru ye hanze cya kitaramuhama wowe ubona bikwiye ku bantu bazwi wenda abastari ni ukuvuga ngo niba nakoze ikosa ryo kujyana ari gukekora asasa n'ingaruka ziri buhave ngenda zirengera niba atari umuntu mugenzi wanjye ku buryo ndi byita amagambo ari leta cyangwa aba inzego zibishinzwe zigomba gutangaza ibyo bintu zikabitangaza ubwo ni uko bigomba kugenda njye mfesinga nyine ingaruka ndatera igihe cyose ingaruka z'ibintu byose wakoze urazirengera aho ni sawa cyane ni byiza abantu kenshi bakunda kuvuga yuko iyo umunyarwanda avuye hano akajya gukora ibitaramo hanze tuvuge igitaramo cyangwa hari event runaka yagiyemo ngo ntago abanyamakuru n'abinfluencer hano mu Rwanda babikurikirana ngo babisharinge ahubwo tuba dushaka kuvuga ibi gusa byabaye ibyo niko bimeze mwebwe si mwese mujya mubabyivugira ngo ntushobora kuvuga ngo imbwa ngo iri igiti ngo ibyo ni mushuti wawe ujye ubivuga ariko nyine biravugwa kandi nta mumenya ubivuga ndamuzi nimushutiwe ariko urumva ko niyo ntuza niyo niwo murongo wanyu nyine cyane cyane abanyamakuru ntabwo bakunda ofete ntabwo bakunda kuvuga ikintu kitari gushitura abantu ari yeranije akagikora uburyo kiri gushitura abantu niba rero yiyeranije akabona bidakunda rwose ari bukubwire ko nta kintu wakoze ariko n'abajya hanze ni ikibazo nk'urugero wagiye muri Canada narakwandikiye nagusabye video ntayo wampaye wampaye audio gusa nagusabye video birashoboka gusa Mike Sengazi yagiye gukora comedy nawe muri Canada musaba video ntiyayimpa kandi ariko rero natwe mujye mutwumva ku rundi ruhande mujye mutwumva hari igihe ushobora kumusaba video nibyo hari abantu tuba twaragiye duha amakuru y'umutima mwiza wumva niba interview mukoranye wenda umubwiye ibintu ukuntu abyumva sasa kubera ko ubudahari we yajya kubivuga akabivuga ukuntu abyumva ugasanga wowe ugiye mu nyungu zawe ibintu byanjye ubigize wowe uko ubishaka rimwe na rimwe ngewe urabizi ko ngiye gushyiraho umurongo n'ibintu biba binyoreye bavuga nti okay we upfa kuvuga ibyo nta kibazo naho ibyanjye kugira ngo uzabyice reka ngiye mbigumane nabyo birashoboka ku rundi ruhande rimwe na rimwe abanyamakuru turabatinya kugira ngo kandi ahubwo umunyamakuru ntabwo ari abantu beza harimo ukuntu harimo abatari abantu beza nabiye radiyo uri kuvuga cyangwa televiziyo oya hari cyane cyane abantu ba YouTube n'iki abantu bakunda gukora kuri YouTube cyane cyane kuko harimo na bamwe baba atari byo byari ibintu byabo bashobora kuba barabijemo kubera amafaranga urumva umuntu ukora ikintu kubera amafaranga n'umuntu ugikora kubera ko ari ko kazi ke ariyo kariyeri biratandukanye sasa bamwe muri bo hari abantu batukisha umwe bumwe urumva rero ngewe hari umwe nyine tuba twarahuye ibintu akabigenza gutyo nkavuga ni rero sasa ubutaha nzajya mvuga ikintu mpari aho kugira ngo wowe ninkubwira inkuru kubera ko ufite ahantu bagamiye aho hantu bogamiye haze gutuma wica ibyanjye ubizonga afasha rero kamwihorere
nicecekera nokuri ariko siyo mpamvu nazikwimye ubanze nta bintu oya wampaye ama audio twarana yakoresheje ngira ngo hano muri Sound Choice ariko video yo bishobora ko byaraguciyeho maybe byaraguciyeho ntuyohereze oya ikindi kandi ahantu abariya babizi ko twege cyane cyane dushyaringa ubuzima bwacu kandi mariage itandukanye na shoze isanzwe hari umuntu udashaka gusharinga ubuzima bwe bwite kuko bafite hari abantu bafite impamvu zirenga igihumbi hari ubikunda hari n'utabikunda urumva rero abayatabikunda ukora akazi kawe kakujyanye nange iyo video rega nayikunda kuba yambyarira umusaruro byagenze gutya yatwitse n'undi ari buze amuhamagare ariko niba ibyo bintu atari ko bikorwa atari ko bikenewe ntago nanjye nabyica yego ivi ko umaze igihe nyine utari utajya mwitangazamakuru cyangwa wenda utabaha amakuru nk'uko wabivuze ubona muri iki gihe indirimbo zisohoka cyangwa se n'abantu bari kugenda bazamuka abahanzi bagenda bazamuka muri iki gihe ninde ubona uvuga uti uyu muntu twanakora indirimbo cyangwa se ari mu mujyo mwiza uyu ni umuhanzi uzavamo umuntu ukomeye Kevin Kade aranabica none ho yazanye na The Ben na Element siyo mpamvu siyo mpamvu aho impamvu yatekereza ibyo bintu iyo bari nini cyane none uzi igitangaje vuri uzuko Kade twamwakiriye hano akatubwira ati ngiyewe ndi umujene wizirika hahandi ati niga kunyura narabyivugiye niga kunyura nari mbizi ko ntazi kuririmba neza akabivuga gutyo ati hari abapeti baba abavokaliste kabisa barenze ubutu no mupetara yakumerera nabi umuntu ufite abiri ruzima n'abandi benshi kunyunda ni sawa ari sawa cyane atari kunange iyo tugeze muri performance ikintu cyo gutigita no kugigira no kwizirika ku kintu nakumerera nabi yaduhaye urugero rw'ukuntu ngo bari bafite akarakana ba biri ruzima biga ku nyundo ko kujya kuririmba ahantu nyine hafi na Musanze mu cyaro babaherezaga nimba ari 10,000 bamutegera bakabona ntabwo biri buvemo yaje nawe kugira ngo baze kumuha agastage gatoya bagera baramubwira bati Kade ntabwo rero bizakunda ko next week tujyana weekend staha ati ntabwo byakunda twabaze dusanga ntibyavamo ati baramakani ariko baraje barahanze nicyo kintu nkundira Kade urumva Kade we yaje kuba inshuti yanjye nyuma ariko aho nyuma byabaye byiza ikintu mukundira ni icyo ngicyo nyine nyine niyo ukunda iyo ukunda ikintu urakivunikira ntabwo ureka ngo ngo nibikunda bizakunda ngo nibitakunda ngo nibizakunda ureka de ari bo bantu babivunikira kandi bikagira umusaruro kandi buriya rya iyo wakoze ikintu ukaruha ukaryama umunaniro wageze rwose uraburota so kuba ufite ijwi ryiza gusa rero ntabwo byatuma wambuka oya ntabwo ijwi ryiza ntabwo rihagije disipurine ni sawa kisa kiganzo yari afite nubona ko afite ntakibazo nta kibazo afite ariko nanjye navuze afite umutanze urugero nk'uwagize ikibazo urabona gisa bro gisa yari umusitari no kurusha melodi imbere ku buryo na melodi yamutinyaga oke si ukumutinya byo kuvuga ngo ni ukumutinya ariko akavuga ati n'umuntu kabisa arakora agikora za ndirimbo za z'uruyenzi za ngendo babwire ni iki yari umuhanzi ubundi utanga icyizere oya kiragihe ariko kiragihe ndatekereza gisasi yari muri management ra yari afite management se kiragihe yari muri management kandi nziza iri gukora ibintu byose buriya nanone ntabwo buriya ntabwo nanone ntukabisa ubishyira kuri gisijana no kwiyama kiriya n'abantu bari bari inyuma ye bari kumwe bari gutuma izo ndirimbo zishobora kuba indirimbo enye mu kwezi ziba zingahe mu kwezi ibyo nabyo nyine babiri hari igihe nawe n'umuhanzi ashobora kuba atari muri uwo murongo ariko n'ikintu yasinye kikaba cyamushyira muri uwo murongo impamvu nayimvuze gisa ni uko nashaka kubwira Brenda ko ijwi ryonyine ntabwo rihagije kugira ngo umuntu abe umuntu wadanje ntabwo rihagije ntabwo riba rihagije kuko hari n'abantu barifite batanakora ako kazi ko kuririmba cyane so ndashaka kwibereza kandi hari abahanzi nyine twakira ukabona avuze ngo nzanye n'abantu bintu benshi nzanye n'abanyamakuru nzanye n'abantu bashobora kumpereza akazi ahantu runaka kuki nkeneye management birakwiye yuko umuhanzi akora biri solo nyine hari ubwo byagufasha kuba wakora uri wenyine cyangwa se kuba muri management nibyo byatuma ugera kure umuziki uragoye cyane hari igihe ubona ubishoboye ariko hari izindi entreprenantes hari ibindi bintu uba udashobora kuba wabona ko utabona ko cyapfuye ushobora guhakanira babo interview umunsi nkayishyira ejo cyangwa nkayishyira ryari ariko umunsi irakenewe sibyo
hari giye mu manager we ababasha kuba yahuza ibyo bintu byakoraniye guhura bigahura ukabikora ku murongo bikarangira ariko ntago nzamenya ngo kiriya kintu kuba cyancitse cyancitse kuri management wabikora nibyo bigakunda ariko management ikora byinshi kurenza umuhanzi ubusa nzajya kumenya mu DJ wanjye ukuntu yapanze indirimbo nzajya kumenya kwanza kwa hari nzajya kumenya ko muri studio ukuntu byagenze mugiye nikwirukanka muri ibyo ngibyo n'amafaranga akeneye kuba ari gushakwa mugiye ngiye kwirukanka ku mafaranga promotion nayo bwa irakenewe mugiye ngiye kwirukanka urumva se ibyo nabihuza gute ndumwe music ni uruganda niba se uruganda ukumbwira ngo umuntu kwera ko azi gukora inkweto yakwicara mu ruganda akora inkweto wenyine akazicuruza akora byose kabigira ntibyashoboka urabikora bigakunda ariko umuhanzi mwiza aho yavuye akajya afite management memory na ba Jackson barabaga bafite nta bise nibitongera ugomba kumufite iri muri dabatu tutabihuza nibi hebutse kuvugwa yibuze ufite management ubu ngubu ni iyi management tukorana na Gauchi mukorana na Gauchi mu kwita cyangwa ni label ni iki mukora gute ubwo amasezerano ari hagati yawe na Gauchi amasezerano ari hagati yange na Gauchi ariko igitekerezo gihari ni iki ibintu binini birenze icyo ngicyo kizina ushobora kumva Gauchi ndako kumva ari umujama wawe ari iki biroroha kumanajingo n'umuntu nawe ushobora kuba aririmba Gauchi nawe araririmba umuhanzi biroroha cyane kwera ko umwatse amafaranga akariringanya mutamubwira icyamaze ndabanganya amazi kigiki tukireke nawe ko umuhanzi ntagashobora kuza gukoresha kuri tugomba kumakora bo buri munsi n'uri nige ushyira amakora ibyo nyine tugomba kubiganira numva bumva ibintu twadukora bizo nyine tubatwara ubwo mugiye kubiganira naho rero urumva uri niwe manager wo kuguhagararira gane n'abakeneye kora bo kuri wowe n'ubwo ubwo bintu nyine tugomba kwita tuvugana bimeze iki cyangwa iganiriza tujya muri cadre y'umuntu oya nawe ni mu businessman ugomba kumenya ngo ibi bintu tubikoze kubera iki iki tugikoze kubera iki niba kiri buduha amafaranga ubwo nawe nambwira ni kintu kiri kuduha amafaranga turavuzwa n'iki kwita tugikora kino kintu kari kiza kuri twebwe wita umugira we gusa nanye nshyira wowe ushatse byagenda gute wowe ushatse yawe cyangwa nawe ushatse he nyine icyo gihe muri nkuko tuvugana n'ibindi nuba ngo gahunda y'akazi ntago tuyivugana juste kijapo yego ngo mubwire ngo mubwire ngo ndashaka ngo gukora indirimbo sumva bishoboka nambwira ko hano bimeze gutya kandi nkaba mbona periode imeze gutya bino bigaba biteye gutya ibi urayibona gutya nawe ntabwo yahita ambwira ngo tudashaka ko iyi periode ko ari izi iki ko nyibona gutya ko twabigenza gutya tujye muri studio nyine ofe tururimi tuvuga ngo urarwumvikana biroroshye cyane eh bari sawa cyane wabyumvise bre sibyo nakubwira ko kabihakana ni biki se mu bizire vuga yuko umurajingo n'umuntu w'umuhanzi bari sawa ko abazi muri z'umuhanzi eh ni ukuvuga ngo ibyo ari byose ni cyo kuvuga ngo umuntu w'umuproducer yaba umuhanzi gute cyangwa ngo ajye kumanajinga umuntu izi ibyo bintu biroroshye nta kibazo kabisa mbese ba Dr Dre ntabwo ari abahanzi ba Timberlake si bose ibyo ni ibintu byoroshye cyane ni ukuvuga ngo ubona nk'iyi televiziyo iyo bose wari umuntu wumva ibyo bintu bya entertainment uramubwira ndashaka creating a content imeze gutya na gutya akabyumva ariko iyo ari uwundi wibereye nk'ahandi hantu bivuga bati tuzungukira hehe tuzungukira hehe nk'ati ni gake gake ati kwitaho ariko nguko icyangwa ngo ntibikungukira hehe byiza ko ababyumva neza ariko none umuntu ashobora gutekereza akavuga ati ariko ivuri yari ameze neza ivuri n'ubundi indirimbo yazikoraga ivuri birakabye birizana n'ubundi ubusanga nta weekend atari buka biba bigoye umuntu wese abantu bakora ubukwe ntatekereza ivuri biba bigoye ko atagutekereza akeneye manager we n'undi indirimbo zikora ati hanyuma n'ibiraka bikizana umuntu ashobora gutekereza ati kubera akeneye manager aramanda se ugira ngo hari ubwo ari we uri bukora ubukwe se ugomba guhura n'uwakoze ubukwe uwo nawe nanjye mba ngomba guhura cyane kandi ibyo bintu ku muhanzi nanone hari ikindi kintu bigabanya agomba kumbona nyine
igihe kigenwe niyo gusa tujye guciririkanya n'umuntu ngo mpa miliyoni ngo yango wape ngo mfite ngo 200 urumva ariwe muri kwivuganira urumva bisoundinga neza mu gutwi ahubwo gatambwe yatya guse bigenze gute wowe gutya n'ikoro gutya n'uyu nguyu nese wagiye kwaka akazi tuvuge ahantu runaka wenda muri kampani tudashatse kuvuga izina ryayo ukavuga ngo ngiye ngo ndakumenye ngo ngiye ndi umuntu urenze ngo ngiye nakoze ibi n'ibi n'ibi ariwe waje kugasaba urumva bishoboka se ariko Brenda ashobora kugina aho bati ngiye umuhanzi wanjye dore yakoze iki n'iki n'uyu n'uyu dore platforms zimeze gutya ngiye ndi kumva uyu muntu w'umuntu akazi mwakugura se urumva nyine ayivuga ngo ngiye mu mpaye akazi ngo nabikora gutya urumva bishoboka manager agomba kuba agomba ko hari n'ukuntu bidegrada bamugani n'umuntu bise nibuka story Melody yigeze kuvuga story aravuga ngo yigeze kugira ikiraka cy'abantu bashakaga aba influencer nk'abantu bashobora kubatwikira nka babiri bakomeye mu gihugu icyo gihe yari inshuti na Rock cyane aravuga ati reka mpamagarire Rock aratwika filime zigera hano no no cyo gihe ukina modoka yakiraka no no ni Melody yubibo aba aravuga ati nzi umuhungu aratwika ibintu yabigeza ati no mucyara ahantu hose ati muzana urabona abandi basa niho mu bindi bihugaza n'amakoroteje bizi ni ibura kari umutinyitse kabisa no no bamuranyira ngo hoteli bagiye gukoreramo inama ahita aza ku kamoto ahita avaho n'agasokozo ari gusokoza no no umubosi asohotse yohereje umumanaja nyine ngo ajye kwakira icyo cyamamare kije gitwika bahamagara uri uriyeze ngo mpagaze hano ntabwo muri kumbona kirakariye imodoka akazibura akavuga ati ntabwo ndi kukubona ahindu cyabona umuntu muri mu gasokozo ariko ati ninjye baragenda babwira Melody ati twagutumye abasitari ntabwo twagutumye bene wanyu amasitari uza kuriya ni cyo bivuze ugomba kuba ugomba gutegura ubikose yakozwe ni ukugera aho ngaho ya iyo kose yakoze yari kukwigumira mu rugo ubishinzwe akagenda akabidininga bikarangira atari inza afata moto ahubwo ubishinzwe yanayizaho nta kibazo ariko wundi we akamukipinga ivuri n'abantu ngo ufite ibibazo byinshi kubera uririmba mu bukwe ejo twari dufite deba ivuga ngo ushobora kureba umuntu ukabona ko ashatse umugore batajyanye noneho uririmba mu bukwe bwinshi bugiye butandukanye hari ubukwe wari waririmbamo oke ntabwo uri buvuge ngo naba ngaho ariko wari wabaze taba bageni ntabwo bajyanye ariko banyigiye reka mfe kuririmba kandi uvugije ukuri kabisa njye ibyo ntabwo nshobora kubireba oya uzi impamvu se ngiye nashobora kubireba naba mvuze se ko batajyanye ubushingiye oke ibyo ni ibintu bisanzwe ariko ushobora kureba abantu ukabona ntabwo bajyanye like ukavuga uti oke ni uko ari urukundo nyine rwa rukundo nyine rw'impumyi rw'ibungo njya numva ngo kuko ni n'igipfamatwi wapi hari igihe ntuzi ko se hari umuntu uvuga ngo urabona hari umugore wenda ushobora gushaka ari mwiza ariko azaguta mu rugo akigendera cyane ukamujyana cyangwa akanakubyarira abana batari abawe basa n'abamutura batari n'abawe basa n'umutura nibyo sibyo hakaba n'undi ushobora kuvuga ati ngewe muri karuta yanjye aba bantu ntabwo nshobora kugwa ntabwo nahuza nabo abo bantu nyine natwe giyome sishobora guhuza nabo rero ushobora kuba ahubwo wowe kereka wenda uwo mugeni uri gutekereza ko atajyanye n'uriya ubona ko ajyanye nawe nibwo ushobora kureka ngo ati barantu we ariko abantu bindi ariko abandi kuba bari kumwe bafite ibyo bashingiyeho wowe uri kureba aparanse nibyo nagiye kubwira reka twe kureba iby'imbere nyine ukabona mu buryo buri fiziko ugiye kureba iby'inyuma rero nshobora no gusanga nawe ngaho wicaye utagombye kuba uyicaye ushatse kubona muri uwo mutego ariko hari impamvu nyinshi cyane zitumye wicaye aho ngaho izo mpamvu rero njye nizo ndeba noneho reka tuvuge ivuri ibyiza ibyo kuvuga ngo azamuta mu rugo reka tubyihorere ariko ukabona nk'umuntu si ibyo bishaka kwihorera ni byo njye nagendeyeho oya uretse gato oke ubuse nka babu uje ugasanga ngiye kubona n'umuntu wenda n'umukecuru w'imyaka 80 wabona tujyanye vugisha ukuri urumva kamembe usibye no kuvuga nanjye gusa nawe ubwawe uri kubyumva ko ibyo bintu bitaho n'iyo ujya no gukorana mariyaje uri bwihishe cyangwa uri gukora ikindi kintu cyangwa uri bwisobanure urabizi njyewe ugiye kujya kujyanye n'abandi bantu barabibona ibyo ngibyo se urumva nk'ibyo ko kandi uraza ukaririmba oya aho ngaho ndaza nkaririmba kandi ukanavuga yuko rwose ufite izindi mpamvu ngo mpita nkurikiriza impamvu zindi nazo udashaka kumenya ariko buriya waza kuzana kampani ishakira abantu abageni ukajya unabahereza abageni unabaririmbira mu bukwe
maze se umuntu anyi umuntu ambeshye kare umuntu mwiza ngasanga muhaye umuntu nanye nkamubeshye karya ingaro none se tsikoma najya nabwo yakoresheje abakinnyi ibyo ntibishoboka muri Musanze ibyo ntibishoboka je akazi kanye ni ukuririmba iyo kampani tsikoma najya yakoresheje abakinnyi muri Musanze babiri ari umwe wahamije none bamuhingaruza nawe rero nawe akuranga nyine warya ingaro bikarangira oya amarangamutima ni ikintu kirenze ntabwo wajya kugikina mu buryo noneho babantu bashakira abakunzi nko ku maradiyo cyangwa se ba Cupid baba bari kubikora nawe iyo ni content yabo nimba yarakunze it's okay njye ntabwo nabikora ntabwo wabikora ivuga so indirimbo nshyashya nziza ku buryo butangaje ngira ngo twafata akaruko gatoya tukayirebaho tukayereka abantu badukurikiye hanyuma tubwira ko tunayivugaho n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye ikigomba gukora wowe ntuge kuri ya screen yawe Isibo TV the choice what we do we inform and entertain beats on the beats kuva wanzira mu buzima one hari umutima narinzi kwibatari byanjye I will never let you down sanswe bro uzi impamvu ivura dasanswe akenshi iyo umuntu amaze gushaka hari ibintu ngahisabwa ngo hari abantu bamara gushaka ugasanga nta guko yactingaga muri video ntaga kibikora right ariko wowe nsubiriza nk'ikiriramo iyo video igiye nko kurangira
umwana reka kamukoraho kuko nyine muri nakazi Vani na mbona akibazo? Oya gomba kuba yumba nta kibazo. N'umwana akagushira hiya maguru nta kibazo? Oya nta kibazo rwose. Rekata? Arabizi ko nake nabimaze. Yo. Akumva bira bintu nta kibazo? Nta kibazo rwose. Eh. Ariko sha. Oya ni byiza? Iyi nawe uzashaka ko mugafata n'umwana inyuma kuri. Eh, en fait ni wowe utumugirirwa icyizere. I know. Ariko uziko kukana ariko. Wa mugani se waba wirirwa nubundi uba ku mwenge anose winjirira winjirira yeah nubundi yabibona muri iyo image eh so bivuze ngo ntago bije bikubangamira se nibura nko muri family like aba wenda ba ankobe urabona hari abantu muri family ubusanga nubundi bo bari loki cyane batana understanding a show business akazi bagomba kuya understanding kubera ngewe nta akundi babigenza. Okay. Ni nubundo barashatse umukobwa ntabwo yaro. Ntabwo rit rwose. Amahirwe nge ntacyo batwara. Namaranzi. Na amahirwe kabisa. Na amahirwe harabandi ubusanga uvuga ati eh kuni yafasha umukobwa. Yabaye bombo. Ngaho ni sawa cyane. Ino video yakorewe hehe? Yakorewe Vancouver ikorerwa na Calgary. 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 Ni muri Canada urugendo ruratandukanye cyane. Ninde wakutinzemo mu Vixen? Vixen ni no muri South Africa ariko famiye origine ni South Africa ariko no mu Canada. No modo as professional. Yitwa Atko. Atko. Okay. Akuma hari byinshi babiri byo gushimira Imana. Ibaze harya uvukaga na. Ngiye mvukira Burundi. Aha, riba kuva Burundi ukajya gushuka ukabugize byo gushuta ingira Canada. Eh, ugafata none kimodo mu modo wawe ukamukoresha. Kandi barabara birenze. Ni byiza birenzwe bitekerezo mana. Imana kabisa yaragiye ikora. Yaragiye ikora. Mu buri muri barabari professional. Amache yafata ni nkangara. Uriya namuhaye 200 kwisaha. Kwisaha? Y'amadorari ari. Y'amadorari. None se ubwo agiye abyica, akagiye acting nabi kugira ngo amasaze kuba menshi. Tuvuge wamubwira ngo shyira akaguru hano wakahitagira gutya. Oya na icyo gihe tumuhamubirewe. Director bahari. Kandi niwe wababumvikanye ba contract bayanditse. Kugomba gukora ibyo wamubwiye. Icyo gihe akoze ibyo batamubwiye babimwibutsa. Yasha ni sawa cyane kabisa. Harafite video. Yitwa Babu Dax. Babu Dax ni umuhanga. Aka bantu ntabwo babizi cyane. Ntabwo babizi kubera ko urumva Canada gukora video biri very expensive. Very expensive ku buryo nyine buri kintu cyose kirishyurwa kandi nta na kimwe kishyurwa. Basi muvuge ngo nishyuye 200 ku munsi. Ni ku isaha. Akantu kose ni ku isaha. Ari ahantu mbonye mwe muhagaze kunundura ni umunara ni iki? Nabonye ari umunara. Hehe. Ahantu mwe muhagaze wambaye ikoti. Ni espace iri hejuru y'amayetaje. Mwarahishye na? Ikoreshwa ni nka maison de jeune nyine. Ni ahantu nyine ba jeune bakorera imipira, amakarate, ibintu byinshi. Uzi ibyo bintu bise binsubiza impamvu byakugora gusanga indirimbo y'umunyarwanda ni universe ya byakugora gusanga hari umuntu wakoze video irimo abantu benshi natekereza ko na level iri ya video iriho ni bakeya babigerageza kuko bire ntabwo biba byoroshye nyine bisaba manager bisaba niyo mpamvu za nta musimbura baba bazikoreye mu gisha mu bitaro nibyo ni ukuri birabigoye urumva nubwo nakorera Calgary ushobora kuba nkora urugendo kugira ngo mve kuri set imwe njye ku yindi set hashobora kujyamo urugendo rungana nk'isaha n'igice iyo set ndi buyiveho ngiye ku yindi ni amasaha atatu kandi none ngiye ku yindi nayo nzira iri buntwara icyo gihe harimo indege kugira ngo mve kuri location imwe njya ku yindi ntabwo biba byoroshye ariko natwe ntidukura tuzabyumva urumva ntabwo twaba tubara ibyo mu gatsata ngo kuva mu gatsata ugera Rwanda X ngo ngo understanding yuko watega indege uvuye kuva mu Calgary nanjye
uze namaguru urahe numvuga ati gire kumune guze namaguru ati muri covid abantu bagiye rusize ari umuntu uvuga ko urumva Vancouver na noza naho ngaho no uvuga ngo ni neta ibyiri zitandukanye ni Vancouver iri muri BC noneho Calgary yo ikabiri muri Alberta hari uzi ndatekereza narwirangira yigeze kwakorera aba muri izo ntuzo muri Alberta muri Edmonton urumva uva hamwe uvandi ufata indege ni sawa cyane ivi wowe ubona biterwa n'iki kuba kera twaragiraga abahanzi b'abanyarwanda bajyaga hanze ntibagaruke ariko ubu bikaba nta kintu bigitwaye kuba umuhanzi yajya muri Amerika Canada ahubwo kuba atagaruka bikaba ari cyo kibi kibazo ninde wagiyeyo ntagaruke agahita atura agahita aguma agahita atura ninde ese ubu ngabo medali ntabwo ari hatuye ntabwo yaragiye gutyo yaragiye guturayo hari gihe yari yabonye ariko hari n'abandi bantu bagiye atari abahanzi nawe wabaye yego ubwo nyine bagiye muri ntuza zimwe ubwo noneho abahanzi ariko twe wasanga ari ikibazo ku buryo banabimaga amavisa ntabwo bigomba kuba ikibazo ntabwo bigomba kuba ikibazo ni ikibazo gute se ni ikibazo kuba mu Rwanda igipfa buri wese niba byemewe nagenda ngatura niba hari abanyemerera ni umutungo w'igihugu ariko nahariye none se hariya se ba Adrien Misigaro bandi bose ntibakora indirimbo tukazibayibinga umutumiye yaza ahubwo nta bushobozi ariko ufite ubushobozi aramuhamagara nanjye wantumiye hariya yari afite ubushobozi yarampamagaye none se ivri abandi bo bavuga yuko ari uko industry yacu yateye imbere ku buryo umuhanzi ashobora no gusurvivinga hano bigakunda abenshi bavuga ko bahungaga ubukene gukubitirwa i Kigali ukabura umuhanzi ufite izina yego ariko uracyatega moto urahura n'umuntu hariya gusa ariko bakavuga bati nibura ubu buzima bwaraje abahanzi basigaye bafite valeur ariko byo na leta twayishimira nawe urabibona ko bitakiri nk'uko mbere byari bimeze hari ibintu byinshi bya kandi si muri field gusa y'ubuhanzi ni field zose noneho byibura urashaka amafaranga ukayagira umuntu w'umusore ibyo bihumbi ijana arabishyira kuri konti ariko kera n'ibihumbi icumi wabaga ubona warwisha si byo ahakurumva nyine ubu ngubu ni ibintu na byiza cyane nta n'impamvu yo kuba bon hari icyo ufite cyo gukorayo ntabwo reka gukorayo ngo nuko ngo bavuze ngo umwanzi uratorotse wagenda ukagikora igihe cyagera icyo ukora byarangira ngo ukaza njye niko mbyumva kuri njyewe nta kibazo rwose ariko hano ibiceri birahari se mbabu nta kiza ntabwo wabonye ejo niyo yapositinze akantu ntabwo ngewe amajara nyihakana yapositinze none se kuki icyo gihe uvuga ko utapositinze ntabwo umuntu aba yaryamye ni ugukora cyane bro ntabwo biba byoroshye ariko wabonye n'ibyo ukora mbere y'uko mubaza ibibazo twumvise ibintu byinshi bagenda bavuga ko biriya bitaramo bigenda biba bya Iwacu na muzika n'ibindi bigenda biba muri arena ngo hari abahanzi batabonekamo kandi bakagombye kuboneka muri ibyo bitaramo nyine like ugasanga bari kuvuga ngo habamo karengane cyangwa se ntabwo babona akarengane gute gasaba nyine nk'umuntu uri gukora uwo mwaka ntabwo biriya bintu ari ibintu bya uriya nyirabyo nyine n'umu businessman kujya ushaka kumugira se leta leta niba imenye ukuntu niba rigira inka ibi bigeregera inka umunyarwanda mwese mugafataho ariko niba njye ni muri business nanjye mfite ko ndi bukore business yanjye niyo zigiye kuvuga ngo muri launch zanjye ngo hari umuntu ngo nahamagaye ngo kandi agomba kuba arimo n'uriya nyine niba ari launch ye nawe agomba guhamagara akaza ahubwo umuhanzi we ayishobora ko content ye iri guhura neza n'ibyo ashaka ngo nyine urajya muri business plan wabipanze ute ni ushobora gusanga wowe nk'imbere yawe niba bakeneye umuraperi hari abaraperi batanu ndetse bajya kugufata uri uwa gatanu ngo mugiye gusaranganya ntibishoboka ni sawa twagiye kuri ibyo bibazo byawe manze umubwire uko biteye uko ari umuntu agira ibibazo rero ntabwo bikomeye ntabwo utubazo tworoshye ahatwe ni umunyabibazo ntibyabura nabyo ni ibibazo bingahe first of all kugira ngo amenye ubwo agiye guhana ndabimenya ko uri umunyabibazo ngiye mu kanya agiye kukubaza ni ibibazo bingahe ni ibibazo byinshi ni bingahe ntabwo birenze nka 20 ariko ni ibice byinshi twagiye icyambere twihuta kujya nyine wumve ko nta n'umuntu baba ni ukuntu biteye ni never have I ever ubwo niba warakoze ikintu cyangwa utaragikoze
Eh nimba ndaragikoze cyangwa ntaragikoze. Urambwiye I have cyangwa I have never. Twabivuze mu Kinyarwanda. Eh nagikoze cyangwa sinagikoze. Ariko ngiye kujya ikibazo. Warabibaza mu cyongereza. Oya guki kivuge mu Kinyarwanda nawe. Nawe niba gikomeye ukivuge. Oya simbishaka. Uyu nguyu wabibaye. Akivuge mu Kinyarwanda. Akivuge. Niba kigoye mu Kinyarwanda nange kirango. Okay reka okay. Never have I ever broken a bone. Nyine kubivuga. Ntabwo nigeze cyangwa nigeze kuvuna igufwa. kuvunika nyine like nago uravunika like ukore nyine uvunike accident naravunitse ryari eh naravunitse gufa uvunika gutwi naravunitse eh giye nakoraga 2008 2008 ngo navunitse ni accident cyangwa aguye mu giti navunitse mu kibuga ari akaboko mhm Never have. Atangiye kukoroshya no mungu haravunitse. Oya biroroshya ari. Waravunitse. Never have I ever googled myself. Googled. Kujya kuri Google ukajya kwisearchinga. Ndizi searchinga. Yego ko namukanye. Barumwe ngi kidoro giye kureba. Namukanye rwose ngiye kureba ukuntu ibintu bimeze. Ushaka no kuri chat GPT. Cyane rwose. Ushaka ikintu cyonyine n'uko bapfu. Never have I ever seen a ghost. Ntabwo ndabona ho muzimu. Cyangwa nigeze kumubona. Nga muzimu. Ntabwo ndabona. Ntabwo ndabona. Ariko si ndawe turi kumwe. Na yarengiye mwicaranye. Never have I ever laughed so hard I spit out my drink. Like witranye nabantu muri kuganira wawunwe gato nko kuri jiji bakavuza ikintu gisese ukagibaciraho gadaciraho cyaba wabwije kuri oya na ngiye nago ngiye sinjye mbe ibyo bintu nago bira ahubwo ibyo bintu biramba ariko ngiye ahubwo hari wayisubira ayo yuciye ayo yinjiye okay aka naite ndabije wowe sabigenze ute Ako ninjye nari nkozi en fait nari mukora ikintu kiki. Ni wari umuseke fani cyane. Ni wese cyangwa n'undi we? Ni wa binkuzeho. Nyine wewe nyine undi kuvuga. Eh oya ntago uri kuvuga. Ikindi kibazo. Never have I ever pretended to be on the phone. Ntabwo nigeze cyangwa nigeze kwijisha nkaho ndi kuri telefone kugira ngo tavugana n'umuntu oya narabikoze ahubwo nshaka kwemeza umuntu kera nani nyitunga telefone kwivugisha kuri telefone eh nani none kintu cyambabaje nuko ashobora kuba yarankitse agahita mpamagara igahita igusonera ku gutwi nigiye iPhone zazaga se cyangwa Oya aciye mu minsi nibwo nari nkitunga telefone bwa. Eh uziko ibyo bintu ngiyeho kuna bikoze umusibe. Na gusa ngo gutaba umusibe. Eh nagiye kwaka service ahantu. Ushaka no gucika ahantu ubona ibintu nako. Noro nagiye kwaka service ahantu barambwira ati nacyo uri hanze turaje tubigukorera. Kugira ngo wibuke ko nyihari bitarengera kuri telefone kanya nibaragwa. Oya. Eh uze kuyamuha. Oya ari n'ikindi gihe. Ibyo bintu nari eh sko numva ari kenshi. Ari n'ikindi gihe nayo biye muri restaurant. Tsangira irahenze. Eh noga mi karaba ko tawagwamaga ne telefone kugira ngo tebe ne gace gace ya kibuga tayigende eh okay twagiye never have I ever broken up with someone by text nago nigeze cyangwa sinigeze katiri umuntu nkoresheje message cyangwa baratandukana nabo bashobora kubara mu message mugatandukana mutabwo aya message ataje kukuri kwandikira ati burya ati ikomezanye cyangwa uko mbwira ati ikomezanye Tumizaje sinayibonyera. Bara uko te kwite. Ni wewe wayibonye. Oya, iyo message is going to have that ngambye buke neza na babishye. Aya ariko no mbari njye wayirike. Njye wese. Eh. Kugira ati burya nzi wapi ibigishobotse. Aya ati. Turi hagari. Okay. Kana iri. Yaruhiye gusa n'ubundi vanilla yara. Eh n'umuntu nayiriye kugira ngo azi. Never have I ever gone on more than one date in one day. Sinigeze cyangwa nigeze kujya kuri dine cyangwa se gukura n'umuntu nkabura n'abantu babiri mu munsi umwe. Nakareka. Kujya kuri date n'abakobwa. Umuntu umwe cyangwa ari ikibazo. N'umwe cyangwa ari ikibazo.
Okay. Okay. Wese barabishoboye? Wa pipe. Yerega ndumudiko. Mcyane nanjye. Okay, kinde. Never have I ever given out a fake phone number. Nigeze cyangwa sinigeze. Ntanga tere nimero zanjye zitarizo. Ukataga nimero katushyemo umuntu utari. Umuntu anya kaga nimero naho ngacura kuzimuha wese. Ego. Ndize nayo kuzimata. Je na tano gani mero? Je na wenyashaka kuiguwa sna iguwa, chako kuiguwa na iguwa. Ani kono mana mungu na wezi pe, na ziva haya wali jani. Na wewe jani mero? Akakusali rangu mero zani mero. Ndui mwa, kwa na kura mwa wezi, na imwa pe. Mbona ni ne? Huko bivuzi mwa agusali. Na kwenye mwanu asali na mchamaz. Na huko mwanu amgani. Na kwa na imwa. Yawaru nda huko na iguwa. Okay. Never have I ever slipped into someone's DMs. Nigeze cyangwa sinigeze. Nandikira umuntu muri DMs nka Instagram, Snapchat. Amwandikira inbox. Nkamwandikira inbox. Agake. Benshi cyane. Oya si benshi ariko nagiye yo. Nka ryari waduhaye aka example ka. Oya. Sha Brenda, uzikari ko gusanga ngo nikiga. Oya, oya nibyo ariko DM nayigiye. Muzi ni gute se? Ubite se navuga ngo ntago nayigiyemo erega iyo umuntu atara iyo umuntu umukobwa iyo umuntu atarashaka bagomba gushakira naho cyane okay ibibazo byarangiye cyane mureka ntihorera oya kukize oya kukize ndabwo turi ko oya reka kivuga nicyo cyambe nicyo cyambe oya Brenda ngo Brenda yabisimbutse yari yasimbuka ibyavuga mu kinyarwanda kumuntu nayo byamukora Okay. Kibaze. Never have I ever had sex in a public place. Oya ntacyo twire. Bivuga mu kinyarwanda. Sinigeze cyangwa nigeze. Mhm. Ngo se have. Ntago te. Ndabivuga gute? Ntago te. Ndabivuga se ndabizi nyine ko police bashimo ngo sex in public space. Ni muri press ni muri space. Eh. Hanyuma rikurikiraho. Ntago te. Okay, nigeze cyangwa sinigeze nkora muri babone hari. Kinyarwanda ko nabwo twagushubiza. Ko twagusubije watubwiye nawe. Nabwo ikibazo nabwo nzi ikintu bakivuga mu Kinyarwanda. Nanjye ubwo ntacyo nzi. Ngaho givuye mu Gifaransa nabwo turabyumva. Amuru nabivuze. Cha nabyo numva pe. Reka mufashe. Ariko reka no kumufasha. Burengwaneho. Burende bino bintu. Ariko buri byose uri umuntu. Ibi ndabizi ko yabiteguye yashaka kwica umuntu. Oya. Ese kutamusore cyane cyambere nimba yigeza cimi mu kugira kugira narimo. Oya nabo kirimo. Eh, cheated se nawe mbonye ko bidashoboka. Kandi oya. Yabibonye ko bidashoboka. Ntacyo. Kugira ngo ukizere namuhaye. Kiruzire na. Sawa mugana umuntu. Ese wundi babiri. Ngaho nyibare cyimo uri kumuhaka nyite wasaraje. Yana ni. Ngaho. Wanza. Waragerageje gucitinga yarabyanga. Indeze. Okay, nari buri rwo ngo nimba byarangiye ni fresh. Yambwire abakunzi banje. Yego. Ndumushaka kubazwa. Urumva ushaka kubazwa. Yego. Ikibazo Brenda neguriye nakimbaze. Kiriya cyasomye ataravuga. Ikibazo n'andi kumenya uburyo nkikubwira ngo cyumve. Ugisubira mu cyongereza ndabizi ko cyongereza uramenye. Umuranda cyumva kukivuga mu Kinyarwanda nkuko wari wakinteguriye. Mukirwa nirebyana nirebyo. Ege ninge cyareba. Jya kuniye gute se? Ase gusa byumvikana. Iyo byananiye n'ukuri ntabwo nibuka izina ryacu mu kinyarwanda. Izina ryiki? Ni rya jambo bavuze ngo ndikubwire. Ni Fabric. Oya. Never have I ever had sex in a public place. Ni rya jambo nyine bavuze ngo ndikubwire ko ryabagiye. Sex ni imibonano mpuza bitse. Eh, kunibyo. Ntabwo se wewe ni ratubeshye. Ibyo byo ni byahise. Bapura tubeshye. Eh, sex ni igitsina. Oya, having. Iyo hakizo having. Okay, bizinzi naga. Brenda rata ibindi nakugenda bikugiye ibindi ngawe subiza ikibazo ngavuga ikibazo wigeze cyangwa ntiwigeze ukora imibonano mpuza bitsina muri bambone public places ni mu ruhame yego cyabye urambaje ese Brenda ninde muntu zundi wabihakoreye Be, oya, nyine wenda mbere
Irizi wari irizi nari. Ntabwo nigeze. Ni sawa cyane. Ivuri na time bikwihuta cyane. Indirimbo yawe Forever ubu ngubu iri kugaragara hehe iri kuboneka hehe. Ni platforms zanje zose zisanzwe. Hose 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 no so mu searching every YouTube, Spotify, Amazon, Facebook, TikTok, hose. Hose ni ivuri. Ya ni buje hose urashaka kurayibona rwose. Yego. Hari umuntu ushaka kukwifashisha kugukoresha mugakorana mu bukwe n'ibindi birori n'ama event atandukanye akugeraho gute? Eh ubu byarakemutse ama IG cyane cyane wo texting umuntu. Ushaka no gukoresha email rugamba ibe @gmail biroroshye. Nsiko numva n'uburyo kibyikorera. Ko numva ari wukibwira. Oya icyo gihe kwa ko namaze igihe kinini cyane ntabikora. Ubu ngubu biba biri impande maboko urabitanga ahubwo bigiye byazarangira. Ni ukuvuga ngo ushobora gufata email yawe umuntu urumva umukiriya tuba tumaze igihe kinini cyane turi muri ibi bintu ntabwo waza ngo kubera impamvu gutya cyangwa ngo ufata branding gusa uhindura ahantu abantu basanzwe bakuzi n'iki ariko nyine n'ubundi biba bikurikiranwa nta kibazo. Ni sawa cyane ngo rero abantu bagende bashake Forever indirimbo nshyashya Ivuri bayitura abakunzi babo naho bari gutereta kenshi Ivuri ni umuntu utacinga ku mitima y'abantu kuri tujye gusoza wandebeye nkuko njya mbirota si wayibona bundebera sibyo Brenda mu makuru twavuze ko bimeze bite ngira ngo bad drama ngo yakoresheje indirimbo ya diplomate ataramubwiye ngo muri filime ye ntabwo yabikora. Ya bikoze. Yasohoye filime ngo yitwa Diana none ngo yashyizemo indirimbo ya diplomate ariko na Real Ways. Ariko ubwo nyine ni inyungu za diplomate nimba ari byo koko. Ntiyamwishyuye? Aramwishyura. Reka da? Nzanira telefone mpamagare. Kurindira amazamu. Budutama andi makuru mu gihe ntegereje andi makuru ni uko filime nyarwanda ziri guhatanira mu iserukiramuco rikomeye cyane muri Australia ryitwa Focus on Ability hajemo filime yitwa My Insight ya Dusabe Israel hazamo ya Fist yitwa Bwiza hazamo ya Eric yitwa Icyizere kiracyakora hazamo ya Teddy yitwa Umuryango Mwiza ya nizo zaje muri Focus on Ability Film Festival hanyuma ikindi nkuru nuko abantu bakomeje kunezezwa n'ifungurwa rya Vibes Cutter mu hanze mu dance hall wari umaze imyaka 13 afunzwe ubu ngubu yafunguwe yari yarafungiye kwica umuntu hanyuma Selena Gomez yasubije abantu kuri TikTok bakomeje kuvuga ko atakagombye ko akundana na Benny Blanco hanyuma nuko Wizzo yahaye inka nyina wa Radio bahoze baririmbana witabye Imana. Selena Gomez yasubiye ku mbuga nkoranyambaga n'ukuntu yari yaravuze ngo comment z'abafana zituma agira depression. Selena Gomez yigeze gufata umuntu uzajya ukora filter y'ama comment imbi akayisaba mbere y'uko Gomez ayibona kuri Instagram. Abantu ntabwo baba batworoheye. Byamuteye depression ajya no mu bitaro cyane rwose. Ya kugeza ubwo yashyizeho umuntu gusa uzajya usoma message akazisiba mbere y'uko azibona. Yagize neza ko nanjye mba numva hari igihe byagenda gutyo. Ariko se nawe musore mupapa mwiza nkawe uririmba indirimbo z'urukundo mu mujyi ukuntu ugita ikimesaje. Hari ikintu kikakwandura. Oya. Utari ukiteguye. Cyane rwose. Ntabwo numvaga mwebwe wenda maybe mumaze kugira ibintu biri bisanzwe akabi ntabwo kamenyerwa nta muntu amenyeye ikintu kimwe kuri iyo level murakwanura ewantu kavuga uti mama yakira mbona babo webye ibintu bitamukozwaho impamvu bitankoraho ni ukubera ko ntabwo ndaba umustari ku buryo bamvuga ni sawa cyane wayibonye nkuko njya mbirota mujye bari gushaka iyo ndirimbo yayibonye akabazo Ivri ariko wakubaza kambaye nkamubaza ukoresha izihe creativity kujya ngukore indirimbo kuko nabonye mu ndirimbo ngenyine uri kwena butera uri ufite dreads. Muri indirimbo shashya ntabwo ufite dreads cyangwa uri ufite dreads ya ira ni plante ni dread ni ya ni dread sauce ni dread. So ni creativity nyine kujya ngo uvuge uti indirimbo ni iri muri uyu mujyo reka ari bariyo njya mu ufite dreads. Urumva ngiye ntago nari nsanzwe nkora za ndirimbo zimeze kuriya ziri fast kujya kuzikora rero nanone umeze nk'umuntu witonze cyane ari ukuntu uhita ubona bakuyobeje. Yeah, that's true.
rimwe na rimwe rero byagerageza ibintu bikamatchinga ku buryo ubona nyine ko mwabihisemo mu bizi mwagiye gukora mu bizi kandi urabibona ko bituma na success nyine igerwaho aho guzidijemo aho kugira ngo turebe nk'uko njya mbirota aho kugira ngo reka dusigiremo abantu forever sibyo kubera yuko niyo brand new song cyane rwose abantu babanze bayirebe bayiryoherwe bayibwira abandi kugira ngo igere kure igere ku mitima y'abantu igenewe ivuri wakoze cyane wakoze kuza muri the choice kandi mu rugo no muri any time so atugu nanjye ndishimye cyane uzagiza cyane kandi imana iguha umugisha nshimire Brenda nshimire DJ Moon na ekipe technique yose yadufashije forever indirimbo cyashya ya ivuri reka twe tusoze tuzasubira ku munsi wejo imana iguha umugisha the choice live